Abantu mwese mubana natwe ahangaha kuri Hot News TV, katwizere ko mumeze neza cyane aho uherereye hose. Rero turagushuhuje kandi tuguha ikaze. Hagati aho ngaho mushyashya kuri subscribe, namwe mwese kandi mujye mwibuka kudukandira kuri like. Amakuru tubazaniye rero muri aka kanya, umunyamakuru uzwi nka Theogene Manirakiza Theogene, muramuzi cyane, umunyamakuru umaze igihe abarizwa mu mwuga w'itangazamakuru hano mu Rwanda. Gusa uyu munyamakuru, amakuru dufite ni uko atakiri mu Rwanda. Wakwibaza ngo kuki atakiri mu Rwanda? Iyo nkuru niyo tuje kukubwira. Umunyamakuru rero wakoreraga cyangwa se wari ufite igitangazamakuru kizwi nka Ukwezi TV. Umunyamakuru rero akaba ari umunyamakuru ukunze kugira ukuri, ndetse ukunze no gutangaza inkuru abenshi baba batinye gutangaza, benshi baba batatangaje. Muri iyi minsi abantu bari barimo kumwibazaho cyane, bibaza ese ari hehe, ari hehe? Ariko yaje kuba yakora ikiganiro avuga ko ashaka kumara abantu impaka, impungenge, ababwira yuko kuri ubu ngubu ari hanze y'u Rwanda, kandi avuga yuko icyatumye ajya hanze y'u Rwanda nta kindi ari ukuba yahunze. Ntabwo yaje kuba yatangaza byinshi cyane ku cyatumye ahunga, kuri icyo ngicyo yahunze. Gusa yatangaje yuko ubwo yavaga mu Rwanda ngo yagiye, byabaye ngombwa yuko agenda nijoro, arara agenda ijoro ryose, agenda ijoro ryose, kuko ngo yari yarangije kumenya amakuru y'uko ashobora kugirirwa nabi. Nibyo yatangaje, nta bindi yatangaje. Yamenye amakuru y'uko ashobora kugirirwa nabi ngo n'abantu bari bamugambaniye. Mu bamugambaniye rero hari harimo umwe w'inshuti ye umwifuriza ibyiza, aza kumwibira ibanga. Amwibiye ibanga ahita agenda, asiga umuryango we mu Rwanda. Ariko ageze iyo ajya atekereza uburyo umuryango we wabaho, nawo ashaka buryo ki wamugeraho. Kuri ubu ngubu ahari akaba ngo ari kumwe n'umuryango we. Gusa ntabwo yatangaje ngo ni mu kihe gihugu, ndi hagana hehe, nahunze, abo bangambaniye ni bande, ibyo byose ntabwo yabitangaje. Ngayo nguko rero amakuru twari tugufitiye ku munyamakuru w'Ukwezi TV Theogene. Reka hari rero tumwifurize kubaho neza, imibereho myiza, kandi Imana ikomeze imurinde. Ndabakunda cyane.